Muri ubu buzima nuramuka ubonye umuntu cyangwa se inshuti ushobora kuba wabitsa ibyawe, ntashobore kuba yabishyira ku karubanda, cyangwa se umuntu ubasha kuba yakwemera imico yawe, yewe umuntu akemera no kuza kuba mu buzima bwawe nta kintu agukurikiyeho, uwo muntu ntuzifuze rimwe kuba wamutakaza, numutakaza uzicuza. Bamwe muri twebwe abantu benshi bashobora kuba bagukundira uko umeze cyangwa bagukundira ibyo ufite. So rero nubona nk'uwo muntu, ntuzifuze na rimwe mu buzima bwawe ko uwo muntu wumva ko wamutakaza, numutakaza akagenda uzasigara wicuza ngo iyo menya. Koresha igihe, koresha n'umwanya, ni Ramadani.